dore abasore baraje wewe oya niba muteru niba muteru reba mu gusa Ewana mumeze mute nizere ko mumeze neza aho muherereye hose ni umuhungu wanyu Obed Rugwiro umusanzwe mubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye hano kuri Rugwiro Empire tubagezaho amakuru y'imyidagaduro ibyegeranyo ku bastari bagiye batandukanye uyu munsi rero ibintu byabaye akasa mutwe nta yindi nguru iri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ni Sabe wari wagiye kugira uko yigenza mu rupango rw'abandi ubundi agahura n'uruva gusenya ariko ngewe video ngiye nibajije uri kuyireba ukabona Sabe yari yambaye imyenda isi tubundi iyi myenda ya Sabe buri isa neza ngiye iyi video nayibonye ngiye kwiyumanganya ntabwo nari gufatwa n'amarangamutima yo kurira nubwo nabyo byari bikwiye ariko habayemo akantu ko guseka cyane ngira ngo nawe mwabyiboneye iyi video rwose ni video iri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga rero hashize iminsi uwitwa Murungi Sabe atagaragara ku mbuga nkoranyambaga ndetse hari n'ubutumwa yari amaze iminsi yanditse ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye avuga ko arwaye ko nyine ko atazaboneka vuba ubwo butumwa turaza kubasomera ariko mbere na mbere reka tuvuge kuri iki kintu abanyarwanda twese twari tuzi ko Murungi Sabe arwaye koko ariko abantu benshi bagashidikanya ku burwayi bwe mwumvise abavuze ko Murungi Sabe bamuroze abandi bati Murungi Sabe bati se yaravunitse ariko abantu bakibaza ese abavuga ko yavunitse bigenze bite ni ikihe kibazo cyabayemo kugira ngo avunike abantu bibajije ibibazo byinshi bitandukanye kuri Murungi Sabe abantu benshi mwatekerezaga muti Murungi Sabe se baramuroze abandi muti yaravunitse ariko abantu mukibaza muti se nimba yaravunitse yavunwe n'iki ini video rero yagiye hanze uyu munsi ikaba video ubwo Murungi Sabe bavuga ko yari yagiye kuri bita ngwino ndebe nimba ngwino ndebe rero nimba nyene uyu mukobwa afite undi w'impanga impanga ye bashinjaga Murungi Sabe ko gusenya urugo rw'uyu mukobwa kuko nyine uyu mukobwa nako ni umudamu uyu mudamu yatandukanye n'umugabo we babishinja Sabe ko ari we wabigise mu ruhare kugira ngo batandukane rero ariko ibi bintu bakagenda babihakana ko Sabe atabana nabo nyine na murabizi abantu benshi bagiye bashinja Sabe ibintu byo gukora content zira content zo kurira bikarangira asenya ingo z'abandi akaza n'abagore bakaza bakarira kuri YouTube channel ye bigatuma nyine abo bagore atuma batana n'abagabo babo kugira ngo nyine abatunge rero ibyo ni ibintu byahwiwiswaga ariko uyu munsi byamaze kujya ahagaragara ngira ngo namwe iyi video mwayiboneye neza ni video rero Murungi Sabe yari yaguye hasi ubona ko yavunitse nyine bavuga ko abagerageza kubisesengura bavuga ko yari yasimbutse urupangu yamara gusimbuka urupangu wenda ngari cyo bikanze noneho nyuma yo gusimbuka urwo rupangu abayikubise hasi nyine aravunika mu kuvunika abura ubwahava murabona uyu ngwino ndebe uyu mukobwa nako ni umudamu avuga ati mudufashe tumwegure ariko hano hari umukecuru uje amubaza ati uyu ni umugabo wawe
undi nawe ati yego. Ibi ni ibintu rero abantu benshi bari kugenda bibazaho byinshi kuntu yemeye ko ari umugabo we kandi ko atari umugabo we. Rero iyi video igiye hanze ibintu byo uwitwa Yago yahoraga avuga ati ukuri kuzatsinda umunsi umwe muzabibona, ukuri kuratsinze. Ako wanyerekano Yago ari ubungubura. Gusa Yago hari ikintu yaje kuba abitangazaho abicishije ku mbuga nkoranyambaga ziwe, yaba Instagram na X yahoze yitwa Twitter. Hari ubutumwa yahanditse, umva kuntu yanditse. Yanditse ati mu izina rya Yesu harimo imbaraga ndetse zikomeye. Glory to you Father God. Imana ibirimo niyo mpamvu muri kubona ibitangaza n'ibindi muzabibona. Big energy is stand up. Aya ni amagambo rero ya video ikimara kujya hanze yahise yandika. Ndavuga iya Gopondat wari umaze iminsi yifatira ku gakanu uyu nguyu Murungi Sabe. Rero nawe hari ibyo yanditse ya video ikimara kujya hanze ati mu izina rya Yesu harimo imbaraga ndetse zikomeye. Ati rero nibyo mutari mwabona nabyo biraje mubibone. Rero nawe bigaragara ko ari nk'igisubizo abonye. Yaratakaga mukagira ngo ari kuvugishwa, nuko nyine nawe nyine hari icyo agaragaje ko nibitaraza nabyo bizaza. Reka dutegerezeho nibyo ngibyo bitaraza. Murungi Sabe atangaza ko arwaye yaragize ati muraho neza, nizere ko Nyagasani akibarinze mwese. Nshaka kumenyesha abakurikira imbuga nkoranyambaga zanjye zose ko guhera ku wa kane tariki 29 Kanama 2024 nagize uburwayi bwatumye mpagarika akazi, mbanza kwiyitaho ngo nkire neza mbone gukomeza. Nintora agatege nzagaruka mu kazi nk'ibisanzwe, mugire impagarike n'ubugingo. Tekereza nawe umanza kwiyitaho. Nagize uburwayi bwatumye mpagarika akazi, mbanza kwiyitaho ngo nkire neza mbone gukomeza. Nese kwiyitaho yikandishaga imiravumbara. Aragira ati nintora agatege nzagaruka mu kazi nk'ibisanzwe. Ubwo rero ukuri kugiye ahagaragara ko cyari cyatumye yandika ubutumwa abantu bavuga ko yavunitse. Niyo mpamvu yavunitse, abantu bashobora kuvuga ngo ntabwo ari we, bati ni ama edit yateye. Ibyo nabyo babivuga, ariko nizere ko namwe nyine muri kubibona nk'abantu bakuru. Imana ibarinde. Mwari kumwe nanjye Obed Rugwiro, mugire ibihe byiza, turabakunda. Reka tuzahure ubutaha, mugire impagarike n'ubugingo. Wa mugani wa Sabe, ciao ciao.